Ndabasubije inshuti zacu mukomeza kudukurikira aho muri impande zitandukanye z'isi. Nongeye kubagaruka rero mbagezaho amwe mu makuru. Murabizi neza ko dukomeza kugenda tubagezaho amakuru ya gospel bari gutugenda trading cyangwa se komeza kugenda avugwa. Tugiye rero kugera muri itsinda rikomeye cyane hano mu Rwanda, murarizi yita Alarm Ministries. Alarm Ministries rero murarigize cyane hano mu Rwanda, ni mwe mu matsinda akomeye ndetse yabashije gukomeza kugenda afasha benshi. Ariko harimo umuhanzi umwe, hakaba umuhanzi akaba n'umuririmbyi wo muri Alarm Ministries amwita Ngabo Josue, hakaba yanyomoje ibimuvugaho. Hari kumuvugaho ko yaba ashobora kuba yaravuye muri iri tsinda. Ese bihagaze bite ko yaba yaravuye muri iri tsinda? Ese byaba bimeze bite? Iyo nkuru ndaza kubanyibagezaho. Indi rero nanone ndi kubategurira ngiye kubamugezaho itsinda rya Alarm Ministries ryashyize rero rivuga akari ku mutima nyuma yo kwibasirwa, nyuma yo gusubika igitaramo cyabo. Aya makuru rero ni ngiye kugenda mbaramburira mu kanya gato, nkomeza kugenda mbagezaho. Rero iya mbere tujye kuba duheraho ni inkuru y'umuhanzi akaba n'umuririmbyi muri Alarm Ministries. Ese bihagaze bite? Umuhanzi akaba n'umuririmbyi wa Alarm Ministries Ngabo Josue yanyomoje ibimuvugaho, ndetse bikomeje kugenda bimuvugaho n'uko yaba yarasezeye muri ino ministeri. Ese aherereye he ubu ngubu? Umuhanzi w'indirimbo zihimbaza Imana ndetse akaba yarakunze kumenyekana cyane mu ndirimbo, niwe wahimbye indirimbo yitwa Songa Mbele, yakunzwe cyane ati wewe songa mbele, songa mbele, songa mbele, songa mbele, akarungere mu ndirimbo yahimbye uno muhanzi. Rero bikaba biri kugenda bivuga yuko yaba yamaze gusohoka cyangwa se yaba yarasohotse muri ino, uri kugenda bivuga ko yaba yaravuye muri Alarm Ministries. Ese ukuri ni uko umuhanzi w'indirimbo zihimbaza Imana akaba n'umuririmbyi muri Alarm Ministries Ngabo Josue yanyomoje ibivuga ko yaba atakibarizwa mu mugabane cyangwa se ku mugabane wa Afurika? Ni ukuvuga ngo benshi baravuga ngo yaba atakibarizwa ku mugabane wa Afurika cyangwa se yaba atakiri muri Alarm Ministries. Mu kiganiro n'ikinyamakuru cyitwa urugero.com cyangwa se urugero.rw dukesha ino nkuru rwa cyagiranye n'umuhanzi yagize byinshi atangaza. Mu kiganiro rero na kino kinyamakuru, Ngabo Josue yabajijwe ibijyanye naho yaburiye cyane ko hari anavuga ko yabamaze kujya muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, yabanje kudasubiza ibijyanye naho arimo ari kubarizwa mu rungu, ndetse anatubwira inyama yagiye n'uvuga ngo mu kiganiro yagiranye n'ino na kino kinyamakuru kimubajije ibijyanye naho yaburiye cyane ko hari n'abavuga ko yamaze kujya muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, yabanje kudasubiza ibijyanye naho arimo kubarizwa, ndetse anatubwira ubu yabanje gusubiza gusubiza aho arimo kubarizwa ubu ngubu, ndetse anavuga naho umuziki we ugeze. Yagize ati ati rero ngo ari kubarizwa, ndetse anavuga naho uriya ngo ari kubarizwa i Burundi cyane ko ngo ari naho naho aba abunda agakorera umuziki wa gospel, umuziki we akawukorera mu Rwanda. Yagize ati rero ndi mu Burundi niho mu rugo, nubwo ibikorwa byanjye byinshi mbikora ndi mu Rwanda cyangwa se mbikorera mu Rwanda, hano ndimo ndakora kandi cyane, mfite indirimbo zigera kuri enye, imwe niyo ndimo gukorera amashusho vuba cyane ko ndayishyira hanze vuba. Uyu muhanzi rero yakomeje atangaza ko akumbuye cyane mu Rwanda, ndetse atangaza ko i Burundi bakurikirana cyane indirimbo zihimbaza Imana zo mu Rwanda, ahanini indirimbo z'abambonyi Adrien Prosper Nkomezi n'abandi. Na Ngabo Josue yakomeje asubiza ikibazo kijyanye navuga ko yagiye muri Amerika mu gihe adaheruka kugaragara muri Alarm Ministries n'ahandi hano n'ahandi hano mu Rwanda, maze asubiza mu magambo ye agira ati sindagenda, ariko mu byo numvaga nanjye nari mfite muri gahunda zari ziho nuko nari kuba wenda ubu ngubu nari hafi kugenda, ariko kubera corona yarabizanye n'ubu ngubu birahenze
gatatu ubu ngubu kubera corona byarahagaze, sinzi ngo bizakunda ryare, maybe nshobora kuzagaruka iyo ngiyo cyangwa se nkazagaruka mvuye iyo ngiyo nyine muri Amerika. Uyu muhanzi icyifuzo cye nuko inzira ziramutse zifunguye yifuza kuzagaruka mu Rwanda agataramira abakunzi be. Akomeza avuga ko kugeza ubu ngubu ibikorwa bye bya muzika i Burundi ariho azakomeza kubikorera, kuko n'ubusanzwe ariho urugo iwabo. Uyu muhanzi rero nta gihe na kinini gishize ashize hanze amashusho y'indirimbo ye yise Mbagare, kandi akaba ari umwe mu bahanzi bagiye bagaragara cyane ririmbye indirimbo cyane mwagiye mukunda cyane. Iyi ndirimbo yiswe Songa Mbele, ati wewe Songa Mbele. Rero ngo kubera Covid iri kubaye ngo yaragiye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ariko ubu ngubu yaba ayibereye mu gihugu cy'u Burundi. Reka tunyereke rero muri Alarme Ministries. Alarme Ministries ni imwe mu maministeri akomeye hano mu Rwanda, ndetse yari yarateguye igitaramo cyo kuba yaragikoze ku itariki 20. Ngo Alarme Ministries rero irashyize ivuga akari ku mutima nyuma yo gusubika igitaramo. Yagize byinshi itangaza nyuma yasubitse igitaramo cyayo, yagombaga gukora ku itariki 20/12/2022 mwaka 2020. Umuryango wa Alarme Ministries byari biteganyijwe ko ku munsi wo ku itariki ya 20/12/2020 mwaka 2020 bagomba gutaramara cyangwa se bagomba gutaramira abanyarwanda mu gitaramo cyagombaga kubera muri Kigali Arena, ariko nyuma yuko hasohotse ibyemezo by'abaminisitiri ihagarika ibikorwa byose bifitanye isano n'imyidagaduro ndetse n'ibiterane cyangwa ahantu hateranira abantu benshi, Korari do Kigali nayo yari ifite igitaramo uyu munsi, yahise ishyira itangazo hanze isubika ndetse igitaramo, ndetse n'abandi barimo bategura ibitaramo barimo uwitwa Karisa Karasera nawe yafashe iya mbere asubika igitaramo abinjije mu itangazo. Nyamara Alarme Ministries abantu bari bakirimo kwibaza ko yaba izagikora habura iki, yaba izagikora abantu bakirimo kwibaza buri kingo batangaze nimba igitaramo gikomeje cyangwa kitakibaye, byasaga nkaho bakiri mu gihirahiro nubwo byari bizwi ko bitashoboka ko bakora igitaramo mu buryo byari byitezwe. Mu itangazo iki kimakuru cya Urugero hakadomo rwagifitiye kopi natwe twabonye hano turaza kubabwira ngo ni itangazo ryashyizweho umukono n'umuyobozi wa Alarme Ministries, igizwe n'ubutumwa bumenyesha isubikwa ry'igitaramo ndetse n'ikiri gutekerezwa nyuma y'isubikwa. Bamwe mu bakunzi bayo bari bategereje matsiko icyo gitaramo Alarme Ministries itekereza nyuma yuko andi matsinda yari afite ibitaramo yahise asohora amatangazo. Nyamara Alarme Ministries igasa nk'iryomaho ntigire icyo ivuga, irashize ivuga akari ku mutima wayo nyuma y'isubikwa rero ry'igitaramo binyuze mu ibaruwa yageneye abakunzi bayo bari biteguye kwitabira ubutumire bwayo. Rero irashyize ivuga ikiri ku mutima. Ese icyo kintu kiri ku mutima wa Alarme Ministries ni ikihe? Alarme Ministries bibutse ko ari itsinda rikomeye hano mu Rwanda rimaze igihe kinini hano mu Rwanda, ariko umurimo w'Imana rikaba ribarizwamo Ben Chance, rikaba ribarizwamo abahanzi bagiye batandukanye, rikaba ribarizwamo worship leaders batandukanye. Yagize ati ni itangazo ryatanzwe n'umuryango wa Alarme Ministries, akaba ari umuryango ukorera hano mu Rwanda witwa Alarme Ministries. Itangazo rigira giti: itangazo hashingiwe ku byemezo by'inama y'abaministri yo kuwa 14 ukwezi kwa 12 mwaka 2020 ku mabwiriza yo kwirinda COVID-19, ubuyobozi bwa Alarme Ministries buramenyesha ko igitaramo cyare
giteganyijwe kubera muri Kigali Arena tariki ya 27/12 kitakibaye, harimo harigwa uburyo ibyo twari twarateganyije bizabagera. Nkubwo ngo barimo kwiga uko bazagikora, wenda ari bagikoze ku buryo bagikora kikagaragara nko ku televiziyo nkuko bikugenda bigaragara, cyangwa se kigaca kuri YouTube channel ya Alarm Ministries. Ariko nanone muri bwo cyakwinjira byara amafaranga cyagombaga no kubera muri Kigali Arena, dore ko Kigali Arena benshi bari bishimiye ko hagiye gusubikurwa ibitaramo, dore ko n'icya Chorale de Kigali cyo bamaze kugaragara amakuru y'uko cyo kizakorwa, kikaba kizakorwa kigaca no kuri televiziyo y'igihugu. Nizere ko nawe ukomeje kugenda ugira ibihe byiza cyane ahuri, nizere ko ukomeza kugenda udukurikira gatanu kuri gatanu, ukomeza ugira ibihe byiza. Rero ni amakuru twakomeza kugenda tukugezaho, amwe mu makuru agezweho ya gospel.